Munyemerere muri aka kanya tugaruke kuri uyu mugabo Theo Bose Babireba. Mwese murabizi indirimbo yagiye akora nyinshi zigiye zitandukanye, Ikigeragezo si Karande, ndetse insengero nyinshi nyinshi zaramutumiye mu bitaramo bigiye bitandukanye. Yakuye urubyiruko ahantu hakomeye, ndetse agarura urubyiruko akanyamuneza, arukura mu bwigunge arushyira ahakomeye. Ariko ubu ngubu akaba ari mu byago bikomeye cyane, aho umugore we yarwaye impyiko, amaze igihe kirekire atabaza ku mbuga nkoranyambaga cyangwa se kuri social media zigiye zitandukanye. Niyo mpamvu uyu munsi twifuje kumugarukaho, Theo Bose Babireba, ndetse ukomeje kugenda agwa mu kaga cyangwa se mu kangaratete, nk'uko bikomeje kugenda bigaragara hirya no hino kuri social media zigiye zitandukanye, ndetse naho Scovia Mutesi yaje guhaguruka agatabariza uyu mugabo, ndetse akaza kugira byinshi avuga. Ibyo byose tugiye kubirambura hano ku Neza G. Naho njye mugiye kubana ni Mr Nkusi nk'ibisanzwe. Ikaze. Yarabafashije abaturage kuva ku rumogi, nubwo nawe yifashaga nk'igihugu cye. Abanyamadini yarazaga Abanyamadini akaririmba. Bubaretse, bubaretse, bubaretse bo. Ndaje nkubwire ukuntu bano bantu bo mu minsi ya nyuma ntarimo kubakunda. Madamu Mignone, Gitwaza, ba Masasu. Izayi. Izayi. Mwibuka aba bantu inshuro baririmbye, mukabatiza, mugaturisha, bakaza kuririmba muri za fundraising mu kubaka insengero. Nyakubahwa Minisita w'Ubuzima, turagusabye, turatakambye, abo bantu uko muri batatu nimuhurira kuri uyu muntu, ntabwo ari bufate igiseke ngo uhagarare ku muhanda asabe. Ariko kuko mwikunda, uyu mugabo agiye gupfa nk'utarigeze agira icyo amara. Ntabwo yabura. Ngewe nomero ye ndayifite, nayisabye, sinigeze muhamagara kuko numva ntafite icyo kumubwira. Nyakubahwa Minisita, MINISANTE nivuga ngo ntimuzi, ndabaha nomero, ndashaka umuzi tumushake. Uyu muntu akeneye ubuvuzi bw'umufasha we. Mudatuma Theo aba icyapa cya sens unique. Nta kindi usabwa nimba uzi ko Theo Bose Babireba hari icyo yagufashije mu buzima bwawe, ni ugutera iya mbere, ndetse ukaba washaka nimero ye ukamuhamagara, ukumva icyo wafasha ku buzima bw'umudamu we cyangwa se bw'umufasha we. Naho njye mwari kumwe ni Mr Nkusi nk'ibisanzwe, iyi bayita Ineza G. Ciao ciao.